agora final de 50 degrees. Ele é uma fina sete, como flor. Uma de aperitica, visa amarro. Um guarda osso, na África. Não conheci esse. Gene, gamo, a cabiri, isso, mbuye. Bana, lato, migue, avanza, isso, mbuye. Amakuru, na caminuza. O menuze, kuko, imana, ela fuga, tinha um comero. Ele, bana, lato, migue, beza, moagis, amachuri, anu. Imana, ela chaca, banha, genje. Abanyabwenge kugira ngo bakize mwese bakobwa n'abahungu ibiyobyabwenge mubyirinde ibitsina byombi kuko biyobya ubwenge bwa muntu bana umukunda imana mwige munakunde imana kuko imana izabataba igihe kimwe izabazira bana mufite ubumuga butandukanye bwo kutumva kutabona kutagenda imana izabazira umunsi umwe igihe kimwe isa kandi bakobwa mwemwe n'abahungu bitsira byombi buri bibabi ibiti kuko ari byo bibaha byacu tukaraze indabyo kuko mu indabyo nijoro nazo ziba zihumeka umwuka duhumeka Rafinda rwa de chevenisi mwene Rafinda seti kubo Fredi umunyapolitika w'amahoro w'i Kanombe mwe bana batonye mwese simukanywe ibiyobyabwose simukanywe itabi simukarwane simukatukane kuko muzakunde kwiga muzakunde kwiga nimubikunda namwe bizakunda nimubyanga namwe bizabanga mwe bana batonya rero muzande mwumvira umusaza wa Rafinda seti kubo Fredi nimwumwumvira rero Imana izabemera kandi ibaha ibikoresho byo ku ishuri byose mwe bana batonya rero simo gushajugure ticanyu na mama wawe na papa wawe urakoze urakama ehe.